Twahageze n'ukuri. Mana nyagasani, umugabo wacu ukadufasha. Mana, wamuhamagaye mwana, ariko mwana wamuhamagaye, ariko mwana wadufasha kuko Tuza, tuza, tuza. Mana yanjye. Nimumuterure mumuzane. Muterure mumuzane. Fata aho ngaho mwana. Kiraro kimana. Ibintu hariya hariya. Gira vuba ariko mwana. Iminsi Ndi guhamagara impamvu za ba sogokuru na ba sogokuru. Tuza sha, tuza wakana. Kwa Jarabi. Mana yanjye. Amahembe ahigurwa ayandi, icumu rishingurwa irindi, inkota ikurwa iyindi, abazimu baterekerwa abandi. Jajya kwa jajya, jajya kwa jajya. Rabi, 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 rabi. Muranyumva ababyeyi? Muranyumva ababyeyi? Gini kwa gini, gini kwa gini, gini kwa gini, gini kwa gini. Jajya, muranyumva? Ababyeyi muranyumva? Ababyeyi muranyumva? Ababyeyi muranyumva? Amahembe ahigurwa andi, abazimu baterekerwa abandi, icumu rikurwa irindi. Babyeyi, turagira ngo uyu mwana mumukuremo abazimu bamurimo, mumukuremo amahembe babyeyi. Mana yanjye. Cyaba, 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 cyaba. Murabyumva ababyeyi? Yego, mudufashe ababyeyi, maze mudukirize uyu mwana w'abazimu babyeyi. Cyaba, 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 cyaba. Ngo mfate umuti ngo mushyire mu mazuru babyeyi, ubu noneho ngo niyitsamura abo bazimu baraba bagiye kumuvamo. Yego, murakoze sogoko, murakoze babyeyi. Umugabo bari bukire? Arakira abakana, arakira abakana. Mugabo, ibyo ni byo ugiye kumushyiraho? Aka ni agace kamufasha kugira ngo bariya bazimu, aba bazimu bari kumutera bamuvemo. Nase mugabo, ntaramuserereye? Uretse kumubaza ibyo bintu byose. Mera neza, shoreza. Karabaye. Mana nyagasani. Umugabo ashobora guhita agendanira koko. Ntabwo yaka mugabo. Ceceka. Nta kintu araba mwabana, nta kintu araba n'indodo gitamakaza. Ngende uwo muhamye, ntabwo nkunda abantu baroga abandi, sinkunda abantu bateza abana amahembe, sinkunda abantu bateza abana abazimu. Muranyumva mwabana mwe? Yego, turi kukumva rwose. Ni njyewe ukoraho rikaka, niyitsamura mumenye yuko abazimu batumutse bagiye. Bagiye burundu. Baraba bagiye cyane rwose. Niyitsamura mumenye ko abo bazimu bagiye. Mana yanjye. Turakumva sogoko, ndakumva ababyeyi. Ariko byagoranye no kuva na cyagiye n'uko nguko yarangiza. Birakunda. Dufashe n'ukuri kw'Imana, baza kumushyiramo ibintu. Byakongera. Tumujyanishe. Muryamisha aha ngaha. Aha ngaha. Mana yanjye. Ngo ntabwo byongera. Mana we. Karame, karame. Akana we se shaho, uyu murwayi wanyu amaze igihe kingana iki? Amaze igihe kingana iki ko mbona harimo ibintu byamuzahaje? Amaze iminsi rwose muga. Amaze iminsi rwose. Amaze iminsi. Amaze iminsi rwose. Mana yanjye. Ndi guhamagara impamvu za ba sogokuru na ba sogokuru. Tuza sha, tuza wakana. Kwa jajya rabi, rabi. Mana yanjye. Amahembe ahigurwa ayandi, icumu rishingurwa irindi, inkota ikurwa iyindi, abazimu baterekerwa abandi. Jajya kwa jajya, jajya kwa jajya. Rabi, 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 rabi. Muranyumva ababyeyi? Muranyumva ababyeyi? Gini kwa gini, gini kwa gini, gini kwa gini, gini kwa gini. Jyajya muranyumva. Ababyeyi muranyumva, ababyeyi muranyumva, ababyeyi muranyumva. Amahembe ahiga u Rwanda, abazimu baterekerwa abandi, icumu rikurwa irindi. Babyeyi, turagira ngo uyu mwana mumukuremo abazimu bamurimo, mumukuremo amahembe, babyeyi. Mana yanjye! Cyane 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 cyane, murakumva ababyeyi? Yego, mudufashe ababyeyi, maze mudukirize uyu mwana w'abazimu, babyeyi. Shaba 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 shaba. Ngo mfate umuti ngo mushyire mu mazuru, babyeyi. Ubu noneho ngo niyitsamura, abo bazimu baraba bagiye kumuvamo. Yego, murakoze sogoko, murakoze babyeyi. Mugabo, bari bukire? Arakira abakana, arakira abakana. Mugabo, ibyo ni ugiye kumushyiraho? Aka ni agati kamufasha kugira ngo bariya bazimu, aba bazimu bari kumutera bamuvemo. Mwese mugabo, ndaramutegereje iki? Uretse kumubaza ibyo bintu byose. Mera neza, shoreza. Karabaye, Mana nyagasani! Umugana ashobora guhita agendanira koko? Ntabwo yakomeza. Ceceka. Nta kintu araba mwabana, nta kintu araba ninjye Dogita Makasa. Njye ndi umuhamyi, ntabwo nkunda abantu baroga abandi, sinkunda abantu bateza abana amahembe, sinkunda abantu bateza abana abazimu. Muranyumva mwabana mwe? Yego, turi kukumva rwose. Ni njyewe ukoraho rikaka, niyitsamura mumenye yuko abazimu batumutse bagiye. Bagiye burundu? Baraba bagiye cyane rwose. Niyitsamura mumenye ko abo bazimu bagiye. Mana yanjye! Turakumva sogoko, ndakumva ababyeyi. Yego, ngo musige n'umuti wa shayitwanikira. Karabaye. Shayitwanikira ababyeyi, iyi yatsimirira. Tsinda abanze, tsinda baroza amashitani n'amagini akurima kuvemo wakana we. Iyi ni shayitwanikira. Jini kwa jini, jini kwa jini, rabia rabia. Amahembe ahiga u Rwanda, icumu rishingurwa irindi, rikurwa iyindi. Abazimu bakurimo bose nibagusohokemo bagende wakana. Uranyumva sha? Ayo mavuta se akora iki mama? Aya mavuta namukuraho abazimu bose, mwana wanjye. Yego. Urabona iyi miriro yaka y'abazimu boherezaga nijoro, aribo bamuteza gusara bamwirukankana kubera umuriro bamwatse mu bwonko. Ariko aya mavuta rero yayisize, ubu muri ubu ngubu dore abazimu barimo Bari kumuvamo, arahita amera neza. Arahita amera neza cyane rwose. Ntumusige rwose. Abazimu batekerwa abandi, Mana nyagasani! nkoti ku bwindi. Yego, ubu bari kumuvamo. Urabona iyo bari kumuvamo uyu muti, urabona rero Ubu ngubu. nk'umuntu wataye ubwenge naho Biri kuwubona. Nuko urawitegereza, ureba. Yego rwose. Iyi nayo bayita shayitwanikira, iyi nayo urayimuhumuriza. Byose bigahita byirukanka bikagenda. Byose, Mana nyagasani! Nawe uhita gufata. Mugabo ya rwose, oya mugabo. Wowe si wowe umurwaje, uhumurize wumve, uhumurize nawe byagutera. Byamujyamo nashaka oya, humura humura humura. Nose umugabo ngubu arakize? Arakize rwose, kugira ikibazo. Aramera neza. Ahubwo wowe wa mugore we, uyu muti ugiye kugenda. Mana nyagasani! Jya kwa jya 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 kwa jya jya. Amahembe ahiga urwanda, icumu rishinga irindi, nkota ikurwa, abazimu baterekerwa abandi. Cyane, ni ukuri kose, icyubahiro ni icy'Imana isumba byose. Uyu muti rero wakana we, Tujye aha ni amavuta niyo uri bwisiga. Aha niyo turi. Ahangaha. Nze murebere, nze murebere isabune uri bukoreshe. Mwana, ngiye kujya aho mbika imiti, ndabona indi miti yari iri hamwe yandangiye. Aha kwa muganga. muganga, Mukasa. Ni kwa, twaje kwa muganga. Ni kwa muganga, Mukasa Tuje yakuvuye. Twaje kwa muganga. Umeze uti? Umutwe uri kundi, ndumva umutwe uri kundi. Imana ishimwe rwose, umugabo wanjye urakize. Yesu we, nari nkukumbuye chéri, wari umeze ute se? Mbese uribuka basi umunsi wagendeye? Nta kintu na kimwe nibuka pe. Uribuka n'aho wagiye se, urahazi? Umugore, nta kintu na kimwe nibuka. Muceceke, mutuze mwana, mutuze hano, dore ni mu Mbese ubundi gicumbi. ubwo byagenze ute? Muye, tuzi ibyo uraza kubimubaza ariko. Ni birebire, nanjye ntabwo nzi Ibyo uraza ikirimo. kubimubaza nidutaha hano, ni ku gicumbi cy'abandi, ibyo turaza kubimubaza. Dore muganga aragarutse, subira bwana, abantu bari wicara. Aho ubundi rero sha, narababwiye mujye uhanga muri byananiranye, amahembe akurwa ayandi, abazimu baterekerwa abandi, icumu rikurwa irindi. Nimbabwira ngo abazimu baterekerwa abandi, inkota ikurwa iyindi. Iyi sabune uragenda uyikarabe. Urumva wa mudamu we, uzajya uyimukarabya mu gitondo na nimugoroba, kandi ahantu azajya ayikarabira, amazi yayo ntabwo yemerewe gutemba ajya muri WC. Uzajya umukarabiriza mu nzu cyangwa ahantu mukarabye, nurangiza uyakoropa sandara atagiye mu cyobo gihura na WC, kuko amazi agiye muri WC uzaba umutabye. Iyi ngiyi, iki kintu cye kiriho ni igikimuga? Iki ngiki ni shayitwanikira nyine, ni ya myuka mibi bamwohererezaga ikamwirukansa. Iki nicyo kidongo cyamwirukansa. Iki ngiki nicyo cyamwiruka? Nicyo cyamwirukansaga, nicyo boherezaga kikamwirukansa. Urabona gutya cyamushinyikagamo amenyo, akaboroga ari gutaka ameze nka ya nyamaswa bita nyiramuhari. Ni iki ngiki cyabaga kiri kumukoresha. Niyo mpamvu rero ureba muri aya masabune yose hano harimo avura inyatsi, harimo ayo ukaraba ukabona ubutunzi, hahandi ibyo ukora byawe bikazamuka, amafaranga akaza nk'uko bimeze kwa kundi uba uri kumwe n'abandi ucuruza, we bakabona iwawe hahora huzuye abandi, bakabura n'umukiriya n'umwe. Nuko rero biba bimeze. Niyo mpamvu muri iyi ntayo nari kumuha, kuko nta muti we wari urimo. Cyane rwose. Iyi ngiyi niyo igomba kumuvura, iriho kino kidongo. Buno rero nari njye muri stock yaho mbika imiti. Igisigaye kikira. Ya mavuta urayafite? Dore n'amavuta, aya mavuta yayisiga. Aya ngaya azajya Uzajya ayisiga uyamusiga gute? Namara gukaraba isabune azajya ayisiga aya mavuta mu gitondo na nimugoroba. Ikindi gisigaye ni mu ibyo twavuganye, ubundi umurwayi wanyu Mbese azakira mu gihe kingana? Uyu ubu yakize, umurwayi byarangiye. Yakize, byarangiye. Iyi miti muhaye ni iyo Nishira. kumutsirika, nishira bizaba birangiye, kandi nawe uzajya ukarabaho, nta bintu by'imyuka mibi cyangwa ibindi bizaza mu rugo Ubu niyo iwawe. banamuroga ntabwo yakongera Nta byamufata, abazajya bohereza imyuka mibi izajya igenda ibasubiremo. Muga, njye ngize amatsiko, ndibajije ko uyu nguyu umuvuye, izindi ndwara zitari izi ngizi uvura cyangwa ibindi bintu bitari ibi ngibi ukora, ko njye bimbereye ibitangaza. Uyu muntu ntekereje uburyo yari ameze, nkatekereza utuntu wambwiye cyagiye kare mutera amagambo wambwiye mvuga, ngahita nyamutera agatuza. Muga, ibindi bintu ukora ni ibiki koko? Tubwiye ni ukuri kw'Imana. Ego mungu wanjye, njye nkora ibintu bitandukanye. Kubera yuko mfite imbaraga z'ababyeyi, z'abasogokuru n'abasogokuruza. Uzikomara ku bakurambere. Yego. Rero iri hembe ryanjye karondozi, iyo ndifashe, mba mfite ubushobozi bwo gufite imbaraga zidasanzwe, bwo gukora ngahanga muri byananiranye. Urugero, nshobora kuzingura abakobwa bazinzwe, nshobora guhuza ingo zasenyutse. Nk'urugero, urabona nk'iyi sabune? Yego, ndi kuyibona rwose. Isabune urabona iriho umugabo n'umugore. Yego rwose. Isabune iyo uyikarabye, utari ufite igikundiro cyangwa udafite amahoro mu rugo, amahoro ataha mu rugo ku Iwawe. mugabo n'umugore iwawe, urugo rukubakwa neza, nta kibazo. Aya mavuta rero, iyi sabune ikaba igendana n'aya mavuta, uko ubona umugabo yishimanye n'umugore we Biragaragara ahangaha. rwose. Urumva? Kandi ikaba ikuraho inyatsi, igakuraho imyuka mibi y'akarande boherereza abantu, igakuraho ya mivumo abantu bagutongera ngo uragapfa utagira icyo ugezeho, ibintu nk'ibyo ngibyo. Rero nkavura imyijima, nkavura inzoka, ndetse tukabasha kugaruza ibyibwe. Ikindi, nkaba nica n'amagini. Ukaba wica n'amagini? Yego. None se muga, uyu nguyu kubimukoreye, twaje hano ku gicumbi, nk'umuntu ushobora kuba afite ikibazo nk'iki cyangwa ikibazo muri ibyo ngibyo uvuze, wenda ari nk'i Burayi cyangwa ari hanze y'igihugu, ubasha kumufasha ute? Ibyo ni ibintu byoroshye cyane. Iri hembe ryanjye karondozi, iyo ndifashe, Yego. mfite ubushobozi bwo kurijyana mu nyanja nkamara nk'iminsi 3 riri kwaka, rigurumana, ryaka, Yego. ritazima. Yego. Mfite ubushobozi bwo kuryohereza mu nyanja y'i Burayi, nkagenda nkahakorera imiti rikavura. Cyane. Mfite kuryohereza rikajya i Burayi, uwo nshaka kuvura nkamuvura nohereje iri hembe, nohereje n'imbaraga za ba sogokuru Yego. na ba sogokuruza. Jyajya, uranyumva jyajya? Ni ukuvuga ngo iyo mvuganye na jyajya, jyajya ndakumva. Umwana yakize babyeyi, sogoko umwana yakize. Rero ngo nkore iki babyeyi? Ushaka inzoga n'itabi ryawe ndetse n'ubwiza bw'ababyeyi. Muzane inzoga y'ababyeyi, muzane n'itabi, muzane n'ibyo twavuganye. Yego ababyeyi, ndakumva. Turabibona rwose muga. None se muga, Yego. Hari nimero basi ufite abantu bakwandikiraho kuri WhatsApp cyangwa baguhamagara ukabasha kuba wabafasha? Nomero? Yego. Nomero ndayifite. Yego. Nomero ndayifite. Yego. Gusa Yego. urebye, Yego. njye mba mbafashije. Yego. Kandi gusa ntabwo wabona umuntu ameze nabi ngo ureke kutamufasha. Cyane. Ariko nanone nababwiye, njyewe ntabwo mba niyamamaza. Cyane. Ariko nanone nk'abantu bafite ibibazo nk'ibi ngibi by'abasazi, Yego rwose. tuba tugomba kubafasha. N'ibyo bibazo bindi bitandukanye. N'ibibazo bitandukanye. N'abantu babuze Inyatsi, urubyaro, cyangiro, ababuze urubyaro, ba bakobwa babuze abagabo, Yego. ndabafasha rwose bakabona abagabo, ingo zikagenda neza. Yego rwose. Mboneraho kubabwira ngo rero, Yego. nk'umuntu niba aba akeneye ko mufasha, Cyane. mbahaye, nk'uku nguku mbahaye nomero yanjye, Yego. ntago mba nkeneye kugira ngo umuntu niba aze ngo mufashe, Yego. ngo agiye kuvuga ngo agiye ngo guca ngo ku banyamakuru runaka ngo cyangwa n'abandi. Yego. Afite ubushobozi bwo kumpamagara cyangwa akanyandikira, akambwira ikibazo afite, Yego. tukamusuzuma, tukamufasha. Yari amatsiko ngize, iriya cumu n'irangagi, ibyo biriya bintu bikora iki? Irangagi mbona hariya n'iryo cumu. Iri cumu rero, Yego. iri cumu ni irya sogokuru. Yego. Ni irya sogokuru. Yego. Iri cumu niryo wumva, Yego. ryarwanye na Kavuna Yego. ubwo twamwambutsaga yambuka Uburundi agenda. Yego. Uranyumva sha? Yego, ndi kukumva. Rero Yego. Iriya Ngagi. Iriya ngagi ureba, Yego. iriya ngagi ni ikikwereka yuko Yego. iyo ugeze ahangaha, Yego. uba ugeze ahantu hakomeye kandi Yego. hiyubashye, ko nta kibazo na kimwe ugomba guhura nacyo. Yego. Uba uri ahantu hari imbaraga zidasanzwe z'ababyeyi, ba sogokuru na ba sogokuruza. Yego. Ubu umuga igisigaye ni ukuguhereza biriya. Ikindi rero ushobora kumbaza, n'irasuka. urabona izi nkongoro? N'izo nkongoro Inkongoro eshatu. ni iz'abakobwa. Yego. Ni inkongoro enye. Yego. Ahangaha ushyiramo amata. Yego. Aha haba harimo inshyushyu, Yego. hano haba harimo ikivuguto. Yego. Inshyushyu ni icyeza Yego. kikweza ibibi. Yego. Ikivuguto ni ikinani Yego. kinaniza abagome n'abagambanyi. Yego. Igisabo Yego. ni icya ba nyogokuru Yego. bacundiramo amata. Yego. Uranyumva sha? Yego, ndi kukumva. Isekuru yanjye Yego. niyo nkoresha ndi gusekura imiti. Cyane. Naho ibi biseke ni iby'abakobwa. Aka gacuma. Aka gacuma Ako rero, nako kabindi. Aka kabindi nako twakire, nako dushyiramo ibiryo bya ba sogokuru na ba sogokuruza. Aho uru rutaro se rumanitse aha ngaha muga? Ahangaha rero mwana wanjye, Yego. uru rutaro rusobanuye imbuto. Yego. Naho abakobwa bagosorera imbuto, mwana wanjye. Ubu igisigaye ni ukuguhereza ibyo wadusabye tukajya. Hari inyuma hari akabindi karimo umuheha, biriya byo bisobanuye iki muga? Ariko simba ntari kukubaza ibintu byinshi. Kumbaza Agacuma, ni byiza agacuma. kuko kubaza bitera kumenya. Kariya gacuma Yego. ni ako sogokuru anyweramo inzoga. Ako sogokuru anyweramo inzoga. Ubu ngubu birarangiye. Ubu ngubu birarangiye, nta kibazo na kimwe ashobora kongera kugira, n'abazajya bamwohererezaho ibyo bintu, Yego. bizajya bisubira ku babimwoherereje. Hari ugira ikintu ubwira muganga tugende mwana? Muga, Kugira ngo urakoze. rero mbereke ko ibyo bintu byose binarangiye, mwabana mwe. Yego. Urumva sha? Yego. Genda uzane amazi hariya bagushakire n'ikibirite, uze nzereke dutwike ibyo bintu byose. Yego. Voma amazi aho kuri robine. Mwana nyagasani, karabaye none. Narabwiye ngo nzabatwika. Yego. Noneho ngiye kohereza ihembe karondozi Yego. kugira ngo nditume ku waroze uyu muntu. Yego. Noneho uriya muntu, ku buryo iri hembe rigiye kugenda rikamuzana, ku buryo uwo muntu agomba kugaragara. Yego. Umugabo umubabaze, umuhemukire. Mwana nyagasani. Yaranyangaje ku Yego, gasozi. ndakumva shaka nawe. Nari ndi mu barwayi, mwana wanjye. Uwo muhanyi nagiye ngo nzabahana. Nanjye yarabinkoze, mumpanire rwose, mumpanire. Sinkunda abantu bitirira abandi, ikindi sinkunda abarozi cyangwa abagabo batwara abagore b'abandi B'abandi, yego. bakabahindura, cyangwa Cyane ugasanga rwose. umugore atwaye umugabo w'abandi, Aramuhinduye. Aramuhinduye akamutwara, akamukura mu rugo rwe. Cyane Abo rwose. ngabo narabaze. Mereza ayo mazi wa mwana we, urumva cyangwa ntabwo? Wakihuse ariko Cyangwa ngo utwike wagira ngo urwaye amavunja. Hano uzi ko ari kwa muganga ariko. Ntabwo nkina, fata kino kibiriti, aya ni amazi. Yego rwose. Ntabwo ngo ngende umuhamye, nta mikino ngira. Mana yanjye, none se ko ari gutogota muga? Vuga ati: "Babyeyi, munyereke umukurure uwaroze umugabo wanjye." Nimubivuge mwese, mwegere hariya, mucanemo hariya. Mwembi, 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 mwegera hariya, mwegera ahangaha. Mumutwereke babyeyi, mutwereke uyu muntu waturogeye, mumuzane, mumugaragaze ahangaha muri uru. Cyane rwose. Babyeyi, mumugaragaze muri uyu muriro, mumuzane, cana aho ngaho, cana. Uragadutekereza. Vuga ati: "Mumugaragaze none ahangaha." Nabwiye ko ngewe nabazi, cana. Karabaye none. Uyu muntu Karwa. afite imbaraga utagira ngo Mana ituma Nyagasani. umuriro watse ugahita uzima, n'ikikwereka ko afite Izina imbaraga. Mwikikanga ndamutwika Mana ngewe mfite ihembe Nyagasani. ryanjye karondoze, nta kibazo. Ngera ucane wakana we, nge nta Karabaye mikino none. ngira, nge baranzi. Mwana, dutahe. Nge mbatwike byose. Muga, reka dutahe, ibi birahagije. Cana, cana. Muga, ibi mwabana. birahagije, reka dutahe. Cana hano mubereke. Wacanye, cana iki? Gira vuba. Cana, Mana Nyagasani, cana, karabaye none, cana ariko. Ariko hano muri mu mbaraga, murarinzwe, mufite ubwoba bwiza, wigira ubwoba. Tutu nose cana ariko, gera hejuru, cana. Madamu, urafite ubwoba. Cana Nyagasani, nose muga, ibi bintu wowe cana. Shyiraho humura. Cana ariko. Shyiramo imbere. Humura, humura. Tumberera, Mana Nyagasani, muga dufite ubwoba n'ukuri kw'Imana. Ntukajya mugira ubwoba mw'abana. Amahembe y'uruganda amacuma ashingurwa ayandi. Umurozi afite imbaraga muga. Afite imbaraga, niyo mpamvu uri kubona umuriro uri kuzima. Ntabwo azongera kaka, ntabwo azongera kantuka, ntabwo azongera. Humura, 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 hano ndi kumutwika n'ibyo byose ndimo ndabitwika. Ibyo byose uri kubitwika? Imbere cyane, ntabwo nyina. Mana Nyagasani. Jini kwa jini, jini kwa jini. Ibi bintu by'amavumbi ndi kubona. Ibi biri kuzamuka ni ibiki muga? Ibi ni ikikwereka ko ndi kumutwika ivumbi ririmo ritumuka, kandi ubu ngubu ihembe ryanjye karondozi byageze. Imbaraga ze ubu zirahiye. Imbaraga ze zirahiye, ibyo yakoreshaga birahiye, igisigaye ni ukumuzana mukamubona ahangaha. Mana Nyagasani. Mbo munyishyure rero. Muga, reka tuyaguhe rwose. Hari ijambo rigusigaranye se wabwira abantu basi badukurikiranye muga? Ngewe icyo nabwira abantu Yego. ni uko sinkunda abantu biba abandi, sinkunda abantu bashaka gusenya ingo z'abantu. Yego. Kandi abantu bagomba guhinduka, bakagabanya ubugome bwo kurogana, Yego. bwo gutezanya abantu Yego. ibisazi nk'ibi ngibi, cyangwa gukura umugabo mu rugo rwe Yego. ukajya kumwihererana. Yego. Ngewe Mukasa narabaziye, Yego. ndi umuhamyi. Yego. Aho bazaba bari hose, haba mu Rwanda, haba muri Kongo, haba mu mahanga, aho bazaba bari hose nzabaza. Muhereze, muhereze. Uranyumva neza? Dore ibyo mwadutumye rwose muga, tubishyire he? Dore ngibyo rwose, dore ngibyo, dore ngibyo rwose muga, dore ngibyo rwose, dore ngibyo. Dore ngibyo rwose muga. Uranyumva neza? Yego, Narababwiye ngo njyewe Dore ngibyo rwose muga, ngayo. Njyewe Rwose ngayo. Urumva? Yego. Iyo mbahaye gahunda mukayubaha, Cyane, yego. turabakorera gahunda zanyu zikagenda neza. Cyane rwose. Ariko iyo mutayubashye ntabwo bigenda neza mwabana. Murakoze cyane muga, reka dutahe, reka dutahe, reka dutahe, tuzagaruka Muga, gushima. murakoze, murakoze Tuzagaruka cyane. gushima, ni ukuri kose. Tugende, tugende mwana muga, ubu nta kibazo turi bugire. Nta kibazo na kimwe muri bugire. Sa murakoze. Imana y'u Rwanda ibayobore. Sa murakoze.